na kwibagirwa gukoresha uyu mwanya kugira ngo nshimire abanyarwanda nubwo bidahuye n'iby'ihoteli ariyo kipe y'u Rwanda y'umupira w'amaguru kubera ko yahesheje ishema igihugu cyacu igakora akazi yari yagiye gukora ikagakora neza muri Tunisia ye mu by'ukuri ndebye amateka y'u Rwanda amateka y'ikipe ntabwo ye kuba bari hano uyu munsi batari Tunisia ntabwo navuga ko ari ugutsindwa mbihereye ukuntu bitwaye no muri ayo mateka navuga gusa ko baje kuruhuka kugira ngo bazashobore gukina ngira ngo ibyo gutsinda neza bizaba ubutaha nkaba ngira ngo nawe nabatumiye hano ko baza tukifatanya gufungura iyo hoteli ariko nagira ngo mbonereho n'umwanya wo kubashimira ndetse reka tubahamagare baze imbere hano tu